Imana mwe mudukurikiye kuri Mwenere Kabu TV Imana y'amahoro ibishimire umugisha w'Imana uze kuri mwebwe ndabakunda cyane ni Evangeliste Mbabazi ugarutse mu ijambo ry'Imana muri wamwe dusanga mu ijambo ry'Imana tuje kandi muri ubu buryo tunaririmba tunahimbaza turamya kuko mu ijambo ry'Imana harimo byose reka dusenge Imana Mana mu izina rya Yesu uri Imana y'amahoro uri Imana y'imbaraga uri ubuhungiro bwacu uri umufasha utabura kuboneka byago no mu makuba abantu bakwiringiye ntibazakorwa n'isoni abaguhungiyeho ntibazamwara mu izina rya Yesu uyu mwanya utubera umwanya w'ibyishimo umuntu uzatureba uzatwumva azagire ubuzima azagire ihumure tuguha ikaze muri uyu mwanya mu izina rya Yesu amen Yesu arakora n'ukuri arakora niba utarasubizwa uzakuku mutima Yesu arakora y'abantu Yesu arabishoboye ibyo utashobora Imana arabishoboye gusenga kwanjye kukugereho manurama horo yanjye ndagukeneye kumanwa Nijoro Mubiye byose Ume hafi Gusenga kwanjye Kukugereho Ngamurama Oro yanjye Kumanwa na nijoro Mubiye byose Umbe hafi Umumugisha wawe Talasika Kukutanga na mubabaro Imana ravuga ngo Imana itarinze umudugudu abarinzi babe barindira ubusa kandi Imana itubatse inkike byasenyuka nagira ngo ubwire Imana igukomeza amaboko Imana ikubake kumusoma kuba nuwe ibyago Imana ikwibuke shalabinifo wawundeba Imana iguhembure umugisha w'Imana ube kuri wowe
wowe tubanye mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana. Imana igutera inkunga, Imana igutera iteka. Ubutabazi bw'Imana bube kuri wowe. Kandumenya ibyo nibwira nimigambi yanyu nibimbamo binyanduza bikangiri mbubi turasenze vugutira kandushure ingamba zimbebu umindure icuma chawe uo koresha tujye gusenga Imana nagira ngo umuntu wese ahuri ugira ibyiringiro byo gutabaza bwawe zanze kunyumva akirishimwe ngushimira mukunzi wanjye nzi kunyumva akirishimwe ngushimira umwihariko wawe Yesu wabaye ukora ibitangaza upfuye urazuka ni wowe wa mbere imva yawe irarangaye magiga ya izabandi zarameze ibyatsi Yesu we kunzi mwiza nzi kunyumva akira ishimwe ngushimira ukunzi mwiza nzi kunyumva akira ishimwe ngushimiye mukunzi wanjye nzi kunyumva akira ishimwe ngushimiye tuzirikanye neza yawe wowe uduha kuramuka wowe uduhaye kubaho wowe uduhaye ubuzima turagushimiye nge n'abankurikiye turagushimiye nge n'abo turi kumwe turagushimiye kuko imigambi yawe ari myiza kuri twebwe kuko imigambi yawe itarondoreka uri Imana idahemuka abantu baduhemukira ariko ntabwo Imana igihemuka abantu baduhaye uduharukwa nidufite gutinya habe na gato kuko ubuzima bwacu buri muri we te gutinya habe na gato kukuzima bwacu uri muri we haleluya haba mu byago no mu makuba haturindishi babazagira haba mu byago no mu makuba aturindishi babazagira iyo turyamye dusinziriye divista cyangwa iyo tugenda mu mihanda iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda n'imbabazi zayo turirwa n'urukundo rwa Yesu turirwa n'imbabazi zayo turirwa n'urukundo rwa Yesu haleluya haleluya turagushimiye kuri Imana idahemuka uri Imana itaryarya utandukanye n'abantu cyane
urenze ibitekerezo byacu uri umwami w'amahanga mu izina rya Yesu Kristo. Yobu yaravuze ngo nzi ko ushobora byose nta kibasha korogoya imigambi yawe mu izina rya Yesu. Iki gitondo cy'umugisha umuntu wese hari n'umugirire neza niyumve umimeko y'Imana, niyumve gukora kw'Imana, arindwe n'imbabazi zawe, arindwe n'umugambi mufiteho, arindwe n'icyo wavuze ku buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye, tukwizeje, tukwizeye cyane mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Ni doko ataramanye Imana bagirire neza mwibyo gukana subscribe kandi mukoreshe ya munakandira yike tujye tubana. Imana ibahe umugisha. Amen.